Ishusho ya Diamante cyangwa Diamante igaruka mu maso y'umuhanzi Young Grace buri uko amurebye. Umuhanzi tuvuga Young Grace amaze amezi 12 yibarutse umwana we w'umukobwa yise Diamante. Amezi 12 rero arashize umuraperikazi w'icyamamare cyangwa umuhanzi nyarwanda abenshi bazi nka Young Grace witwa Abeyizera Grace wamamaye nka Young Grace yibarutse imfura ye y'umukobwa amwita Diamante. Ngo buri uko amurebye mu maso ye amubonamo ishusho y'Uwiteka cyangwa ishusho y'ubwiza bw'Imana. Ku itariki ya 24 Kanama mwaka wa 2019 nibwo Young Grace yibarutse imfura ye y'umukobwa, akaba ari umwana yabyaranye na Rwabuhuhe Robert abenshi bazi nka Pike. Bahoze bakundana ariko bakaba baratandukanye. Amezi 12 ari umubyeyi, ibintu atarasanzwe amenyereye. Aganira natwe yatubwiye ko yabyishimiye kandi kuba ari umubyeyi ko nta kintu bimutwaye habe namba, ari ibisanzwe ndetse ko na buri mubyeyi wese yakishimira kuba afite umwana, ndetse ko kuba yarabyaye ari nta gishya cyangwa ari nta gitangaza, dore ko ahubwo ubu ngubu ari bwo ari kugenda abona agaciro ko kugira umwana. Ngo buri gihe iyo ari kureba umwana amubonamo ubwiza bw'Imana, imbaraga zidasanzwe, ndetse n'umukobwa ufite icyerekezo cy'ejo hazaza amubonamo impano idasanzwe. Iyo arebye umwana we w'umukobwa abona imbaraga z'Imana zidasanzwe, yibazamo uburyo Imana ikoramo, ndetse abona ko Imana ari Imana idasanzwe, uburyo iremamo umuntu. Yagize ati iyo ndebye Diamante mbona urukundo, mbona imbaraga z'Imana, kuko kuva yavuka akenshi tuba turi kumwe. Rero kuko akurira mu maso yanjye mbona Imana idasanzwe, nabashije gusobanukirwa ko Imana ari umukozi w'umuhanga pe, kuko twe tutazi uko twakuze twasanze twarakuze. Ni ukuri koko biratangaje kubona umuntu ari agahinja agakura, agacira, agakambakamba, akagira amenyo, akavuga, akagenda, ndetse akarushaho kumva bidasanzwe. Gusa ababyeyi bo baba babibona kurusha uko ngiye mbibona. Young Grace ni kenshi yagiye agaragaza uburyohe bwe n'umukobwa we. Yanejejwe cyane no kugaragaza umwana we ku mbuga nkoranyambaga, dore ko yamwifotozanyije kuva kimutwite kugeza umwana avutse. Young Grace ntibyamuteye isoni cyangwa ngo bimutere ubwoba kuba yari atwite umwana w'umukobwa, ahubwo byamubereye igisubizo ndetse bimutera n'ishema, dore ko atatinyaga kubibwira buri muntu wese umubonye. Young Grace yaje gukorera amashusho y'uruhererekane yise A Life with Diamante, agaragaza ubuzima bwe n'umukobwa we umunsi ku munsi, akaba ayohereza ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane nko ku rubuga rwe rwa YouTube channel ye. Young Grace yatangiye umuziki we mu Nyarwanda mu mwaka wa 2009 ubwo yaririmbiraga mu karere ka Rubavu, ari naho avuka muri aka karere ka Rubavu. Yamenyekanye mu bihangano bigiye bitandukanye, harimo n'izi ndirimbo zagiye zikundwa zikamuha hit. Indirimbo yitwa Bingo, indirimbo yita Like a Boy, indirimbo yise Hip Hop Games, indirimbo yise Atahahe, indirimbo yise Hangover yafatanyije n'umuraperi Bulldog, n'izindi ndirimbo zigiye zitandukanye. Umukobwa rero akaba n'umumama Young Grace. Ibi ni ibigwi bimwe na bimwe ndetse agaragaza ku mbuga nkoranyambaga, adatinya gushiraho amafoto ye ndetse n'ay'umukobwa we. Young Grace ni umukobwa w'igitangaza, ndetse ufite n'abasubscribe bagera ku 14 ku rubuga rwe rwa YouTube. Nawe nimba wumva ukeneye kumenya byinshi kuri Young Grace, ndetse utewe n'ishema no kumva umukobwa wikunze agakunda n'umwana we, ndetse naterwe n'ikimwaro kuba yarabyaye umukobwa adafite umugabo, ari nabyo bimugira uwo ari ubu ngubu. Nta kindi kintu kimushimisha mu buzima, cyane cyane nk'iyo ari kumwe n'umukobwa we, umukobwa yise Diamante. Nimba unejejwe n'ibi rero ukaba ukunze Young Grace, ntiwibagiwe ukanda subscribe ndetse ukande na notification.